بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. شتيبا فاني مدو سانجو كويمرا الله iminsi turimo iradushyira ku munsi mukuru w'igitambo. Umunsi mukuru w'igitambo tuba dukwiriye kwibukiranya. Ndagira ngo nkwibutse yuko niba udashakishije uko ugura itungo ry'igitambo hakiri kare, mu minsi ya nyuma uragenda uyabura cyangwa uragenda uhendwa. Nagira ngo mbikwibutse rero ko iyi minsi nabwo ntabwo biri kuboneka uko umuntu yabyifuza cyangwa se uko byari biri imbere, ariko wagerageza kwihutira kugura iryo tungo ry'igitambo ku bubasha bw'Imana. Igitambo ni sunna, ariko sunna mu akada, ntabwo ari wajibu, ntabwo ari itegeko, ariko ni sunna ya ngombwa. Ni sunna, ni umugenzi w'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam itigeze ireka. Kubw'ibyo ngibyo tuba dukwiriye kubyitabira. Noneho abamenyi bakatubwira ko ari na makuruhu yukuraha ala al-qadir, niyo ngo kuri wa wundi ubishoboye ufite ubushobozi, ntabwo bishimishije kuba wareka gutanga igitambo. Icyo ni kimwe. Hanyuma mu bamenyi barimo Abu Hanifa, n'imvugo imwe ya Ahmad ibn Hanbal, ikaba iyo mvugo ari nayo yatoranyijwe na Sheikhul Islam, bo bagaragaza mu mvugo zabo ko byaba wajibu, byaba na ngombwa kuri wa wundi wishoboye gutanga igitambo. Impamvu nta yindi ni uko kiriya gitambo kiratanga kwishima ku munsi w'Iraidi, kinafashe nabo bakene kugerwaho nako kaboga. Bikaba ari byiza rero yuko umuntu, ngira ngo twabyigishijeho yuko umuntu ufite umugambi wo gutanga, wo gutamba, aba adakwiriye kugira icyo afata ku musatsi we cyangwa ku nzara ze kuva ku munsi wa mbere, cyangwa kuva aho yashyiriyeho umugambi wo kuzabaga. Aho yashyiriyeho umugambi wo kuzabaga, wenda mu ntangiriro nta mugambi umuntu yari afite, ariko nyuma aza kubona amafaranga cyangwa aza kubona urwibutso rumwibutsa yuko kubaga ari byiza kuri we, ashyiraho umugambi. Aho ashyiriyeho umugambi rero ntabwo yongera gukora ntabwo yongera gukora ku musatsi ndetse no ku nzara. Hanyuma nanone ikindi dukwiriye kumenya ni uko itungo ribagwa byigishijwe kenshi yuko riba rizira inenge, riba ari rya tungo riba rigomba kuba rizira inenge mu buryo bwose. Usanga gahene cyangwa se intama yarahorose, ni gatoya. Uko itungo riba rinini ryuje cyangwa se ryujuje inyama zihagije, niryo riba ari ryiza kureza iriri munsi yaryo. Icyo ngicyo ni dukwiriye kukimenya. Hanyuma iyo habonetse, iyo waguze itungo ari rizima ukarigambirira kuzaribaga, kuzaritangaho igitambo, ntuba wemerewe kurigurisha cyangwa kuritanga mu impano. Kurigurisha kereka iyo bifite inyungu ku gitambo. Ngaha nshobora kuba mfite ihene naguze 30,000, dufata urugero, nkaba narigurisha kubera ko mbonye nshaka kongeraho andi mafaranga ngura iryo mbonye ririrenze ry'50,000, wenda urugero. Ibyo ngibyo byo biba biri mu nyungu ya cya gitambo, byo biremewe. Ikindi ni uko iri tungo ritemewe kuba waritangaho impano, yaba ari ryose nkaryo cyangwa se ibice birigize mu gihe cyo kuribaga. Ahangaha ni byumvikane yuko ntago byemewe kuba waho mubazi ngo umuhe uruhu nka kimwe mu bihembo, nk'igihembo cy'uko yabaze umuhe inyama. Ngo urabona ngo uri bubagire 2,000 ngo ariko ngo kubera ko ndi buguheho n'uruhu ngo narwo ngo burya ngo nangahe, hanyuma nkaguha n'ibinono burya nabyo nangahe, nkaguha n'amahembe burya nangahe, ndaguha umutwe burya nawo nangahe, ntabwo byemewe. Itungo ryagenewe kubagwa nk'igitambo ntabwo ritangwa mu impano, nta nubwo ryishyurwa, ntabwo ritangwa nk'inyishyu. Icyo kintu nacyo gisobanuke. Hanyuma rya tungo iyo wariguze
rikaba ryagira ubusembwa nyuma nyuma yuko wamaze kurigura ubwo busembwa butaguturutseho iryo tungo uraribaga nta rindi wongera kugura ngo kubera ko wenda nayiguze ari nzima ariko amaherezo ije kugira ikibazo dubu rero ingomba kugura indi hoya icyo gihe urayigura mbambe urayibaga bikaba ari byiza yuko rero inarindwa sibyo irarindwa kugira ngo ibitazana ubwo busembwa rimwe na rimwe hazabonekemwo kugira ingingimira mu gihe cyo kwibaga ko wenda yabayemewe cyangwa itemewe reka dukomeze mu kindi cyiciro tugira ibindi dusobanuraho ku gitambo.